Afurika muri rusange. Iyi nkuru ariko turaje tuyigarukaho, ahubwo tubanze dukubitire Nyamagabe, aho ikigo cy'igihugu gishinzwe rwa ryitabiriye aho yarushishikarije kubyaza umusaruro ibyo rukunda, rukigirira icyizere mu guhangana n'imbogamizi bahuriramo nazo. Ikindi yagarutseho ni uko rugomba gukunda ibihugu byabo n'umugabane wa Afurika muri rusange. Reka ibindi tubibaze Grace Yakunyana. Urubyiruko rwitabiriye Youth Connect Africa Summit ku munsi wa kabiri rwaganizwaga ku buryo rwabyaza inyungu ibyo rukunda gukora. Urubyiruko rwagaragaje ibyishimo bidasanzwe ubwo rwamenyeshwaga ko rugiye kuganirizwa n'umunyakote d'Ivoire Didier Drogba, wamenyekanye cyane mu mupira w'amaguru ku migabane hafi ya yose y'isi. Uyu mugabo uvuga ko yari azi ko azaba umuganga ariko yahura na nyirarume wakinaga umupira w'amaguru mu Bufaransa, inzozi ze zigahinduka ubwo yari afite imyaka 6 gusa ari nabwo bajyanye mu Bufaransa natangirira ishuri. Yahise akunda umupira w'amaguru, yemeza kutari ukunzwe ku babyeyi nk'uko bimeze uko. It's not like now. Ntabwo ari nko muri iki gihe. Kuri ubu ugombaga gusinya. Yafashe urupapuro araruca arambwira ati nubona umwuga nyawe uzakora uzazane gusinyire. Ndavuga nti nta kundi, nandikaho ikindi, ndavuga ngo nshaka kuzajya nkora imigati. Muri uru rugendo rwo kubaka ubunyamwuga bwe, Didier Drogba ngo yahuriyemo n'imbogamizi nyinshi zirimo yemwe no gukora amahitamo ku makipe yagombaga gukinira. Sinigeze nifuza kujya muri Chelsea mbere na mbere. Inzozi zanjye kwari ugukinira Marseille kuko nari umukunzi wayo cyane. Ikindi mvugishije ukuri, ibintu byanjeho byose byihuta. Mu myaka 2 mbere y'uko mbona aya mahirwe, nari umusimbura mu ikipe yo mu cyiciro cya 2 mu Bufaransa. None ikipe ikomeye ku isi irashaka kunyikinira. Yari indi mbogamizi kandi nini ngomba guhangana nayo. Aho nagize impungenge. Ariko kubera ko nize uburyo bwo guhangana n'imbogamizi, guhangana n'ibyanshi intege, niyemeje guhangana n'iyo mbogamizi kuko nari niyizeye. Kugira ishyaka ry'umugabane wa Afurika nubwo ngo hari amahirwe byamuvukije kubashakaga kwamamaza bimunyujijweho kuko atakiniraga ikipe y'igihugu y'i Burayi ngo abone hari umusaruro byatanze muri iki gihe. Narababwiye nti hari icyo mutazi, ubu rero ngiye kubereka. Ngiye kubereka ko aho nkomoka simfite gusa igihugu kindi inyuma, ahubwo mfite umugabane wose nshyigikiye. Kandi aha ni ahantu mwakabaye mushora imari yanyu. Ubwo hari mu 2004-2005, nti aha niho mwakagombye kuba mukorera ishoramari. Noneho umwaka ushize ubwo nabonaga ikigo cya Nike kiri muri Nigeria mu bikorwa byo kwamamaza bagurisha amamiliyoni y'amashati, naricaye ndareba ndavuga nti si byo nababwiraga, narabibabwiye. Didier Drogba agira inama urubyiruko rwa Afurika yo kumva ko kuguma ku mugabane wabo atari ikibazo, ko ari rwo ahubwo rugomba kuwuteza imbere rufatiye urugero ku baruboneye izuba ndetse no ku bihugu nk'u Rwanda. Ndagira ngo mbabwire ko mudakwiriye kujya mu mahanga kwiga ngo mugire ubumenyi buhambaye mubone kugaruka gushora imari mu bihugu byanyu ku mugabane wanyu. Ndagira ngo mbabwire rwose ko ibyo mushobora kubikorera ku mugabane wanyu. Sindi uwa mbere kandi nizera ko ntagiye no kuba uwa nyuma ubibabwiye. Gusa niba nshobora kubereka inzira mwanyura nk'uko wambanjirije babigenje, nk'uko Amadu yabikoze, nk'uko Serge Beka yabigenje, si abakinnyi gusa babikoze ahubwo reka mbivuge, nk'uko nyakubahwa Paul Kagame yabikoze, kuko nimurebe igihugu cyanyu. Nari hano mu 2009, igihugu cyanyu cyanyuze mu bintu byinshi mu gihe cyahise, ariko se ni gute mwagize imbaraga zo kongera kucyubaka? Ibi biratangaje. Ni gute mwabashije kwiyubaka? Mwabonye gute imbaraga zo kongera kwicara hamwe? Ibi nta handi byabaye uretse muri Afurika. Muri urugero mu bunararibonye buke bwanjye ubwo mu gihugu cyanjye cya Cote d'Ivoire habaga ubushyamirane hagati y'abaturage nabakoresheje nk'urugero. Muri urugero I used you as an example. Ku myaka 19 ubwo Didier Drogba yatangiye gukina nk'umukinnyi wabigize umwuga, ariko akemeza ko uku gukina atakoreshaga amaguru gusa ahubwo ngo yakoreshaga n'ubwonko cyane, naho gukina ku migabane inyuranye yo ku isi ngo hari icyo byamufashije kwiga no kwigisha abandi bakinaga hamwe.
rakoze cyane Gracie Hakorimana n'ubundi tugume muri umujyi wa Sports Vera tubwire ko uretse Drogba